Ndizera ko niba ukurikira ibijyanye na sinema nyarwanda, izina Rufonsine urarizi. Ni izina rimaze kumenyekana muri filimu Umuturanyi, akaba ari izina rikunzwe cyane bitewe n'imikinire y'uyu mukobwa, byamwongereye kwamamara mu buryo butangaje bitewe n'ubuhanga agenda agaragaza. Gusa tugiye kwibanda kuri bimwe bitangaje cyangwa wakibaza ku bijyanye na Rufonsine. Akaba ari umukinnyi uri kuzamuka ku buryo bushimishije bitewe n'imikinire akina muri filimi Umuturanyi ya Kibonge Clapton. Ndagusaba rero niba ari ubwa mbere reba munsi ya video ukore subscribe, maze dukomeze kugenda tubana mu makuru agiye atandukanye yibanda ku myidagaduro igiye itandukanye. Rufonsine, izina rimaze kumenyekana ku Banyarwanda ndetse n'abandi bumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Ubusanzwe amazina ye yitwa Impundu Sandrine, akaba ari umumama w'umwana umwe w'imyaka 5, akaba afite umugabo, bakaba batuye mu mujyi wa Kigali. Ubusanzwe Rufonsine cyangwa se Sandrine yavukiye mu karere ka Rubavu ahazwi nko ku Gisenyi, ari naho yakuriye. Gusa kera gita akivuka yiyumvagamo impano itangaje mu bijyanye no gukina ndetse no gukunda ibijyanye na filimi, dore ko yakinaga udukino tugiye dutandukanye ubwo yigaga mu mashuri abanza ndetse n'ayisumbuye. Ibi niho yakuye impano yo kuba umukinnyi mwiza tubona kuri ubu ngubu. Gusa Rufonsine yaje kwinjira cyangwa yaje kwinjira mu bijyanye na filimi mu mwaka 2009, ubwo yari amaze imyaka 2 ageze mu mujyi wa Kigali, dore ko yageze i Kigali mu mwaka wa 2007. Rufonsine yatangiye akina amafilimi agiye atandukanye, nk'iyo nakubwira yakinnyemo nayo akagerageza kumenyekana ni yitwa Nyirankota. Akaba yarakinnyemo yitwa Betty, umukobwa ugira amahane ku rwego rwo hejuru, naho yahakuye kwamamara nubwo bitagera ku rwego yamamayeho nk'urwo ubu ngubu ariho muri filimi Umuturanyi. Urugendo yararukomeje agenda akina mu yandi mafilimi agiye atandukanye, gusa yaje guhura na Clapton Kibonge bahita bakora n'umushinga w'Umuturanyi akinamo ari Rufonsine. Akaba ariho yakuye kwamamara cyangwa se yakuye kumenyekana kuri uru rwego abantu bamumenyeho, ari nayo mpamvu nanjye mfata umwanya nkamuvugaho. Ni umuntu ufite ibikorwa twakunze byakunzwe na benshi, benshi bibaza ku byinshi bitangaje cyangwa byihariye kuri we. Nuko yatangiye urugendo rwe muri sinema, gusa hari imbogamizi yagiye ahura nazo, nk'uko yabitangiye mu mwaka 2009 akaza kumenyekana mu mwaka 2020. Murumva ko ni urugendo rutoroshye rwasabye kwihangana ntacike intege, dore ko amenyekanye muri uyu mwaka. Ikindi kihariye kuri Rufonsine mu buzima busanzwe ni umukobwa utuje cyangwa se umumama, dore ko afite umwana w'imyaka 5, utuje mu buzima busanzwe cyane, nta nubwo avuga ururimi rw'ikigoyi, ruriya rurimi akoresha akina arukoresha mu mukino gusa, naho mu buzima busanzwe avuga Ikinyarwanda gisanzwe. Bikaba nabyo ari muri bimwe bitangaje kuri uyu mukobwa, bigaragaza ko ari umukinnyi mwiza, dore ko umukinnyi mwiza arangwa no kuba yakina ibintu byari byo byose ahawe na nyiri kwandika filimi, akabikina neza, akabikora mu buryo bwihariye nk'uko abikora. Kera ikintu akunda kuri we, akunda kwambara amaherena ku rwego rwo hejuru, dore ko adashobora kuva mu nzu atayambaye bitewe n'uburyo yayihebe cyangwa n'urukundo rutangaje yafitiye. Ikindi wamenya kuri uyu mukobwa cyangwa kuri uyu mumama ni uko kuva yatangira gukina filimi nta role n'imwe cyangwa acting n'imwe yigeze imugora cyangwa ngo imubangamire bitewe n'uburyo yakunze cyangwa yihebeye uyu mukino ku rwego rwo hejuru wo gukina filimi. Bikaba ari n'ibintu bimurimo ukurikije ukuntu agaragara cyangwa n'imikinire ye muri filimi Umuturanyi. Rero ndagushimira cyane ko wafashe umwanya ugakurikira byinshi nakubwiraga kuri uyu mukinnyi. Rero ndagusaba niba ari ubwa mbere utukurikiye, reba munsi ya video ukore subscribe, maze tukomeze kugenda tubana mu bindi biganiro
amakuru cyane cyane yibanda ku myidagaduro ya hano mu Rwanda ndetse no ku isi hose. Turabakunda cyane, mukomeze kugira ibihe byiza.